sine sarorisize ikibasumba ubanza ndota oya disi ndota niwe mutesi wanje teteru wawe memutaru twakubutoni mutegwa raba mfura yiwanga Kazi neza mu rubanza njye ugiye kubona nawe mu rubanza ndi Mareka Gabriel mbere na mbere ndakumenyesha yuko nuramuka utsinzwe urubanza ndakohereza mu mutwe w'Imana utsinze urubanza urajya mu ijuru Jesus Christ mbere na mbere tangira wivuga nitwa Sibomana Atanaze nibyo koko icyaha cya mbere ushinjwa ni uko utigeze usenga ukiri mu isi narasenze rwose narasenze cyane ndetse nayo we n'amatorero ariko ikingenzi cyane nuko impamvu ntabigiyemo mu buryo bw'abandi benshi nuko amadini menshi nasanze atari azajyana umuntu mu ijuru ahubwo icyo nakoze ni kimwe nuko nubaha Imana kandi ngakora iby'Imana insaba aho nari ndi hose narasenze aho nagiraga hose narasenze kandi nakoze neza cyane nk'uko Imana ibinsaba nibyo koko icyo ngicyo uragitsinze kirahanaguwe icyaha cya kabiri ushinjwa ni icyaha cyo kubeshya urasinzwe ko ukiri mu isi wabeshya abaturage ngo uri umwami w'igitaramo ibyo ntabwo ari ukubeshya kuko ndizera ko ubwawe ubyibonera ndi umwami w'igitaramo nari umwami w'igitaramo koko cyane ko nyuma ya jenoside yo muri 1994 hari amarira menshi cyane akomeye ni ukuvuga ko kuri radiyo rwanda nakoragaho nyuma ya jenoside tariki 15 z'ukwezi kwa mbere muri 1995 saa mbiri n'igice z'ijoro ninjye wumvikanaga mu ijwi ryo gutarama kuri radiyo rwanda bivuga ngo ikintu cya mbere hari amarira menshi kubwira abantu ngo dutarame cyari ikibazo gikomeye ninjye rero hemejwe ko ari njye ugomba gukora igitaramo mu rwanda hari radiyo rwanda imwe rukumbi byumvikana ko igitaramo ninjye wagitangiye muri porogaramu nshya za radiyo rwanda kuba umwami w'igitaramo rero nibyo koko nta gitangaza kirimo kandi koko namwe murabireba na njye wari uhari ni njye wemejwe niyo mpamvu mvuga ngo nari umwami w'igitaramo mu rwanda ibyo ni ukuri koko kambanze ndebe neza koko ko kuri izo tariki wari uri aho ngaho kuri radiyo rwanda nibyo koko wari uhari icyo nacyo uragitsinze kirahanaguwe icyaha cya gatatu ushinjwa ni icyaha cyo kunywa inzoga kunywa inzoga ubundi nta mwami ku isi nta mwami udaturwa no mu muco wacu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umwami agira ingabo umwami araturwa umwami ahorana inzoga ndetse z'ubwoko bwose nuko byagenze kandi nazinyoye neza ntumira n'abavandimwe n'inshuti ntabwo nariye njyenyine ndetse nasangiye n'abakene n'abakire nk'umwami w'igitaramo njijeka icyo ngicyo kiraguhama wanywaga inzoga rimwe na rimwe ugatongana ukanica gahunda bibaho mu buzima ariko kandi byageze aho ndabireka gahunda ndazubahiriza ndetse kubera n'igihe nari ngezemo biba ngombwa ko kuko mubibona ko bigenda neza cyane kugeza na n'ubu numva nta kintu gikomeye cyane ngira jijeka icyaha cya kane ushinjwa ni icyaha cyo kwiba mu kazi wakoraga urashinjwa ko wibaga oya ibyo ntabwo byabayeho rwose murebe neza cyane iyo niba mba narakize cyane nk'abandi bose njye ahubwo mu byatumije
ntagira n'umutungo ukabije cyane nuko nirinze kwiba nkabimfura nkagendera muri gahunda kandi ngafata ibintu mpawe cyangwa se mbonye mu buryo butanyuranije n'ukuri n'amategeko. Nibyo koko iki nacyo uragitsinze kirahanaguwe, kandebe neza ibyiza byawe n'ibibi byawe tuguhe umwanzuro. Turasanga ibyiza wakoze mu isi biruta ibibi, none ubu ngubu rero ukaba uhawe karibu mu ijuru. Murakoze ndabashimiye. Mm-hmm.